Nshaka kubigukorera. Pasiteri, ariko utari kumfata, reba uri kuntera feeling, pasiteri. Okay, Jacques, Jacques. Reba hano. Basi shyiramo, ujya buretse, shyiramo urutoki gahoro. Uretse, shaka. Uretse, reba hano ku ruhande. Zose rero ugiye gushyiramo ebyiri, sha pasiteri. Uretse. Waretse. Reba aha ku ruhande niho nshaka kuba nkoraho gutya. Sha. Gutya. Waretse. Gutya. Wowe uraza kubishaka, wowe nubishaka umbwire. Pasiteri. Nyishyiremo. Gutuma mbishaka. Umbwire nyishyiremo, reka tube twiganirira, ngenda. Turaganira intoki zindi. None se hari Pasiteri, icyo ntugakaze. bigutwaye? Basi tuvugana. Basi ngazizunguzemo, basi basi bigire inzira. Ushaka nzishyiremo? Pasiteri, wambabarire. Nzishyiremo? Yego. Sawa, uzifata zishyiriremo, shaka. Zikoreshe. Zishyiremo. Zishyiremo uko mbishaka. Yego. Yego, komeza uzinjizemo imbere. Ushyiramo noneho urwara rutagukomeretsa, shaka. Komeza uzishyiremo imbere. Uretse gushyikiramo kure cyane, uretse garura inyuma, garura inyuma. Ngazunguzamo ngaho kuri Uretse rugombo. sha, uretse sha. Oh, pasiteri, oh mwana we, uzi ko gutya nahita ndangiza, buriya gutya nahita Korera gutya uzi ko buri gihe. nahita ndangiza. Buri gihe. Sha pasiteri, Buri isura. gihe nzakugurira Oh, telefone. mwana. Iriya telefone Uratuma niba ndangiza, uratuma uretse ndangiza. ibitekerezo bitakurangiza, iriya telefone niba yizana, uri Mwana we. kubyumva? Ndapfuye. Ndi kukumva, basi ndi kumva, basi kuramo intoki mbashe kukumva. Sha pasiteri, waretse ariko. Humiriza, humiriza. Oh, mwana we, mwana we, pasiteri, mwana we. Yise pasiteri, yise, dore imboro yawe ukuntu yatangiye kuza, kuri kuzana twa Ushaka tuntu. kuyikoramo? Nari kuzana twa tuntu. Ushaka? Yimwe sikumva ndakora imboro. Ujya ubikora? Shana njya Kandi mbikora. uri umusirimu. Wabihakanye. Pasiteri, waretse kuntera intoki cyane, pasiteri. Umva rero nkubwire, tuve muri salo tujye mu cyumba sha, tuve muri salo. Ese pasiteri, oya, nese pasiteri, ngo umugore wamenye ko Ntabwo ari buze hano, ntahazi. Sinakubwiye ko hano ari mu rugo rw'umushuti wanjye? Mbega. Ubu hano wumve Ese wisanzuye. pasiteri, none rwose n'urwawe? Ni iyanjye, ariko se ko numva nawe ibyo mbona barabizi. Reka twese turi bakuru. Oya mano, shaho. Umusore Ni wawe ufite imbaraga na gute? Sha, uramurusha byataye. Yego. Uramurusha nuko. Araguswera se ukumva urahazi, kuko njye nshaka kubanza kukwereka Sha pasiteri, warekeye aho, reba igihe wari untera finga. Basi mbabara tubikore noneho, ndumva nta Tuba keza. Ukunda imyeyo? Yego, se wayiciriye? Yego, ko kera cyane, maze nyine n'umwana. Yego, watangiye guswera ungana gute? Oh. Waciye imyeyo warabitangiye se, waciye utarabikora? Ah, pasiteri, ntabwo nashobora gukomeza kuvuga ameze gutya, basi zikure. Uretse, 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 wigira isoni ariko, wigira Isura isoni. kuntanyura nawe. Wigira Si gushaka kureba he, gushaka kureba mu kibuno. Ufite isoni? Ndashaka kureba mu kibuno. None se mu kibuno cyawe hari icyo bitwaye? Ufite isoni? Wirirwa ukabye ukantera isoni, pasiteri, buretse ariko nzi Wowe kuntanyura. utuje, hano turi babiri. Urahita ijya amashaka kuri resitora ugiye Oya, dukorera aho ngaho. Oya, Nabibonye. Wegama hano. Nabibonye nyine. Uri mu bihe bibi? Oya, ariko nasama nzana Prudence. Isura ni ubona imbere uko mpagaze. Ninde nkibaza nibansanga aha ngaha? Oya, Basi nibansanga. Ikibazo bande? Nese wasizemo urufunguzo? Hano nta kibazo, nta n'ahantu hari umuntu w'inahukuzi, hari umuntu w'inahukuzi. Nta Se wabaye. Pasiteri, ariko rero Ejo bundi telefone. ku kwa mbere nzajya i Kigali. Ye, uza Kigali? Ture nzajya i Kigali, ushatse waza tukagera. Tugishe ukuri, usigiye muri kiri Kigali? Uzaze tujyane i Kigali, mfite yawe iminsi mikuru, hari ubukwe. Uretse shambanza kuri iri bere ryawe sha. Ibi pasiteri byose kwanga ibiri. Tujya mu Tugende, tugende.